kugurisha zimwe mu nsengero zifunzwe ziri torero ubwo ngo harimo harishyurwa ideni ryafashwe nabwo mu buryo budasobanutse kuko ibyo bateganyaga gukoresha iyi nguzanyo batabikoze ahangaro mitanibaza iyo umupastor umwe n'ubundi wa mwitoro rya DPR bivugwa yuko yatorokanye amafaranga akagenda atorokanye n'umugore ariko ibyo mu rwego rwo kugira ngo harindwe ubusugire bw'itorero rya torero ry'umwuka ayo makuru aratsimbwa agahishwa ndetse nugerageje no kuba yagaragara ameze nk'uyakomaho uko ryagaragaye ansengero zimwe na zimwe za DPR zifungiwe yego kuko yishyurwaga urabizwe itorero rifite administration yaryo rikaba ryishyura bikoresheje amafaranga nyine y'abanyamuryango rero umwe mu madini yari yarashyiriweho umubare ntarengwa nayo yamuna yisanze atujuje atafite ibikorwa remezo guverinoma yashakaga byujuje ibisabwa rero ayo madini arafungwa afunzwe nibwo byagaragaye ko ari gufunga isengero ubwo kuri bo baba babigiriye minyungu kuko bahita bifashisha za nsengero zifunzwe bakaba arizo bagurisha bityo agahita haziramo umuyaga yuko izi nsengero zabuze ibyangombwa cyangwa se ziri ahantu hadasobanutse ariyo mpamvu zishobora kuba zarasenywe yego yego nuko rero nandeperi bimeze ikintu wabara ni ubutaka nico ni ubutaka ibikorwa remezo hoteli amashuri amavuriro ibyo ni ibikorwa remezo bya institution y'itorero ryose ese hari kabazo nshaka kukubaza izi nsengero zigiye kugurishwa nizo ubwazo zirimo ideni cyangwa na DPR muri rusange kugira ngo twumve niba bafite ibikorwa remezo hari kimwe muri byo bakwitabaza kikishyura ideni ahubwo zasengero munsi zafunguwe zikazifashishwa mu kugira ngo hazongere habeho igikorwa remezo nako ibyo bintu byapfa gukunda ushobora gufata ideni rya miliyari ebyiri z'amanyarwanda ariko rimwe na rimwe tukaza kwisanga dufite insengero zitujuje ibisabwa kandi ritorero ryafashe ideni ibi rero biri muri bimwe mu biri kugonga iri torero rya ADEPR ari nayo mpamvu rimwe na rimwe umuntu yisanga bamwe mu bantu batemeranywa no kugendera mu murongo w'uko bifuza ko bagenda de koko birakwiriye yuko duhora mu nduru tugahora mu ntambara zijyanye no kwishyura no kwishyuzwa amafaranga bamwe mu bakristo tutazi uburyo yakoreshejwemo ese ibi kubivuga no kubinenga byitwa icya murabyibuka mu minsi yatambutse nibwo twabahaye inkuru hano ngo amaturo we yayibye cyangwa yayatwaye ari uko amaze kubona yuko nabo hari abandi bagenda bishyura ideni bamwe mu bifi binini ntibivugwa mu bifi binini bikubiye ayo mafaranga kuko yari amafaranga ari proje agomba gukora ibikorwa ariko ibyo bikorwa nabyo bahise babivana muri doka nuko umuntu akora igishushanyo niyo mpamvu rero bamwe mu madarubindi yanjye no mu buvumbuzi nyine y'amakuru ya ndani bivugwa yuko ibyo byateye abantu benshi umujinya n'uburakari noneho rero bikorwa mu ibanga inama zakozwe mu ibanga iyo nama aho yakoreweho ariko ndaza kuhakubwira ariko ntabwo ndahavumbura neza yarakozwe inemeza umushinga wo kugurisha insengero zafunzwe zitujuje ndetse yawe umwijyano ubonetse rero byabaye ngombwa ko birukana Juvenal avamo reka bihuze neza nuba ngo itorero rya DPR aho bumva agashya mu madarubindi yanjye uko mbibona njyewe nkanjye hari igihe kimwe hazajyamo abanyamuryango bagashoramo bakagura imigabane kuko bimaze kugaragara yuko ari business
kugura no kugurisha barya abakristo ntabwo basinya hari ababahagarariye iyo institution ireba umuntu kugusinyira urumva wowe udahari mu kintu kandi waragikozeho kibazo gikomeye cyane rero uvuze n'indi jambo uravuze ngo kubona abasenge babasengere nanjye narikoresheje ariko nyuma yo naje gusanga atari byo nta mpamvu yo gusengera ibisambo cyangwa abiyita ibisambo kugira ngo usubize yavanwaho cyangwa bakamubwira ni buretse ibyo bintu nawe warabyishe warabizamije muvuyemo ariko gufungwa ntabyo ndi kubona hafa nihanganishe umuyobozi umwe ngo ikipana mu Rwanda ngo yabonye bimurinze nawe yari abandi ngo ntabwo bine ibyo bintu bikava mu bintu umwanda ibyo byose nabyo birimo ibyo byose ni kangahe se wumva abantu batandika inzandiko zimwe ziva mu bukacu runaka n'izindi runaka zose zose kandi ari abantu bo muri ADPR bazandika izo nzandiko ntazo ujya uzubana nta n'amakopi yazo wigeze ubika noneho buri kantu kose ujya ukabika ni ryari nzamara imirimo wampaye ngo nsezere ku isi bahaye ikaze mwebwe mwese mudukurikira umunsi kuwundi nahantu mugiye muherereye hose ku mugabane uwari wo wose ukaba uri kuri umwe uri mu gihugu kimwe cyo kuri uwo mugabane uherereye ariko ukaba ufite umugisha wo kumva ururimi rw'ikinyarwanda ngo ayikaze muri iki kiganiro mbazaniye breaking news na makuru sinzi niba ndibuze kuvuga ko ari amakuru meza cyangwa se atari meza ni biri kuvugwa mu idini cyangwa mu itorero rya ADPR ya hano mu Rwanda apana iri muri ADPR ya Uganda amakuru mbazaniye nuko bivugwa neza yuko ubuyobozi bw'iri torero buri muri mbirimbiri na korari yitwa Hosiana mbibonye gatoya kuri breaking news reka nze mbumvishe titire iragira iti ideni risenye ADPR naho korari Hosiana isohotse sobanukirwa katwumve hano byakomeye cyane kandi bimeze nabi mwabavuze yuko muri iki gitondo cyacu amakuru avuga yuko urusengero cyangwa itorero rya ADPR rifite amadeni none rigiye kugurisha zimwe mu rusengero zabo zafunzwe ibyo ni bimwe mu makuru mu kinyamakuru Ishiru TV yabasha gutohoza kandi turaza kubagezaho ubwino ukuri nyako uburyo ADPR irimo irishyuzwa amafaranga yo kurengera ariko kugira ngo bikunde aboneke bafashe icyemezo mu ibanga rikomeye cyane abakristo batazi cyo kugurisha zimwe mu rusengero zifunze kuko zishyuraga ideni none habuze ayo kwishyura bikomeje kugorana rero ibintu byakomeye biravugwa yuko itorero rya ADPR ryamaze gufata ngo icyemezo mu buryo buri rwihishwa mu buryo busa nk'ubudasobanutse kuko bakeka ko ari uburyo ushobora kudashimisha abakristo b'iri torero ni cyemezo ngo kije ikubagaho cyo kugurisha zimwe mu nsengero zifunzwe ziri torero ubwo ngo harimo harishyurwa ideni ryafashwe nabwo mu buryo budasobanutse kuko ibyo bateganyaga gukoresha iyi nguzanyo
batabikoze angaro mita nibaza ese niba ibyo bateganyaga gukora muri yinguzanyo batarabikoze nukubera iki hatafatwa ya mafaranga bagombaga gukoresha ngasubizwe banke wenda basigere bahangana n'utunyugu bazashyira uko inkuru yacu izagenda yaguka niko tuzagenda tumenya ibihishwe ariko ngo mu buryo buri gutegurwa cyane mu buryo bushobora kuba butari korohera iritorero mu gushyira mu bikorwa iki cyemezo n'uburyo bwo gusobanurira abakirisitu iyi nguzanyo yatwe kugira ngo ikore iki icya kabiri kubera iki inguzanyo itakoreshejwe icyo yari yakiwe n'urugamba ruri hagati y'abakirisitu nabandi bantu batandukanye ku giti cyabo ariko mu buryo biri buze kuza kujya hanze biraza kurangira bisobanutse kuko binavugwa yuko umushumba mukuru w'iri dini cyangwa se w'iri torero mu minsi y'imibyizi arimo arakorera akazi kiwe gasanzwe hanze y'igihugu cy'u Rwanda ubwo nabwo turaza gucukumbura tuze kumenya niba ari muri Europe cyangwa se ari muri Amerika cyangwa se ahandi hatandukanye ku isi ariko mu buryo biri kuvugwa nuko arimo araboneka muri weekend gusa ari umupasteri umwe twabashije kuvugana utashatse kuvuga umwirondoro we adusobanura yuko bishoboka kuba yaba ari impamvu yo kwiga uyu mushumba akaba ari kwiga hanze y'igihugu cy'u Rwanda ariyo mpamvu atega indege imwerekeza igomba kumwerekeza akongera akayitega imugarura ayigomba kumugarura muri cyagihe cyo muri weekend byumvikane ko hari inkuru zagiye zitambuka mu bihe byatambutse nanubwo ari ibihe byinshi ubwo havugwaga yuko uyu mushumba ashobora kuba yaratorotse itorero ariko mu makuru acukumbuye twabashije gutohoza navuga yuko ashobora kuba ari ku ishuri kubwa impamvu zo kugira ngo umurimo w'Imana waguke aha rero hanaziyemo ikibazo cya korali yitwa Hoziana korali mwese muzi iririmbiramo ibyamamare bitandukanye harimo abapasiteri batandukanye n'abandi benshi batandukanye ubwo ngo bo bari kwishyuza amafaranga atabashije kuvugwa yariyo bakavuga yuko bifuza guhagarika kuririmba cyangwa gukora umurimo w'Imana mu itorero mu gihe ayo mafaranga atarahabwa iyi korali ibi bintu rero bije ari nk'akasa mutwe ni inkuru igiye kunyeganyeza social media n'ibitangazamakuru bitandukanye hano mu Rwanda ni inkuru ishobora kugarura bya bihe byatambutse byo muri ADPR cyane ko umwe mu bapasteri bahoze muri ADPR asobanura neza yuko iyi ngoma y'umushumba mukuru Ndayizeye Isaie asobanura yuko yasanzemo ideni rya miliyari 3 ryagombaga kwishyurwa ahanga hagahita hagaruka aya makuru avuga yuko n'ubundi iri kwishyuzwa amafaranga agera ngo muri miliyari 3 z'u Rwanda ngo nazo zagujijwe ariko ibyo zakoreshejwe cyangwa se ibyo zagombaga gukora akaba nana kimwe cyakozwe ariyo mpamvu ngo hagiye gufatwa harimo harigwa uburyo hagiye gufatwa umwanzuro wo kugurisha zino insengero zifunzwe bisobanuye ko kuri ADPR gufunga insengero ubwo kuri bo baba babigiriye minyungu kuko bahita bifashisha za nsengero zifunzwe bakaba arizo bagurisha bityo agahita haziramo umuyaga yuko izi nsengero zabuze ibyangombwa cyangwa se ziri ahantu
hadasobanutse ari yo mpamvu zishobora kuba zarasewe. Ene data rero turi mu bihe byanyuma, turi mu bihe bitoroshye. Angaha rero iyo nicaye ndi gusesengura mpita nibaza niba iri dini cyangwa iri torero turizi nk'itorero ry'umwuka. Abakristu b'iri dini turaza kwakira gute iri deni ryafashwe? Abakristu b'iri dini turaza kwakira gute guterezwa cyamunara kw'insengero za ADPR? Biraza kwakirwa gute? Ese ninde uri inyuma y'umugambi wo kugura no kugurisha izisengero? Bishobora kuza kugorana, ndetse rimwe na rimwe bikaza kurangira bitakarije icyizere bamwe mu bayobozi b'iri dini, kubera ko abakristu b'iri torero nta munsi n'umwe basiba gutura. Aha rero bahita bibaza ngo ibiturwa bijya hehe, bikoreshwa iki? Ni ukubirya gusa? Ese kubera iki higishwa gukorera Imana ariko rimwe na rimwe umusaruro w'abakorera Imana n'ibyo bakoresherezamo Imana ntibigaragare, ahubwo hagakomeza kugaragazwa imbogamizi z'amadeni iri torero rigiye ribereyemo amabanki atandukanye? Wenda tudashatse kuvuga izina kuko ntabwo byumvikana uburyo itorero rishobora gufata, niba koko byaba ari byo ntabwo byumvikana uburyo rishobora gufata ideni rya miliyari ebyiri z'amanyarwanda. Ariko rimwe na rimwe tukaza kwisanga dufite insengero zitujuje ibisabwa kandi ritorero ryafashe ideni. Ibi rero biri muri bimwe mu biri kugonga iri torero rya ADPR, ari nayo mpamvu rimwe na rimwe umuntu yisanga bamwe mu bantu batemeranwa no kugendera mu murongo w'uko bifuza ko bagenda. Rimwe na rimwe usanga babera iminye, murabyibuka ubwo bamwe mu bashumba twari tuzi imbuto zo kubwiriza ijambo ry'Imana mu kuri no mu mwuka, bagiye rimwe na rimwe bangirwa kubwiriza kuri finali. Uwitwa uyu mushumba witwa Masumbuko, ubwo yari yashyizwe ku rutonde rw'abashumba bari buze kuza kubwiriza igiterane cyagombaga kubera mu itorero rya ADPR Remera. Aza kubona message ivuga yuko atemerewe kuza kubwiriza, ahubwo bibaye byiza atanagaragara aho ngaho mu rwego rwo kugira ngo harindwe ubusugire bw'itorero, cyangwa se haze gutekenikwa indi mpamvu ituma bigaragazwa ko kuba atabwirije atari impamvu z'ubuyobozi bw'itorero cyangwa bw'abateguye igiterane, ahubwo ari impamvu zishobora kuba zatunguranye z'uburwayi mu rwego rwo kugira ngo hahishwe. Nuvuga ngo hagiye habaho ikintu cyo kugenda hashyirwa inyuma abasa nk'abakiranutsi, abasa nk'abifitemo umutima wo gukiranuka mu rwego rwo kugira ngo iri dini ritaza kwisanga ritakaje icyizere bamwe na bamwe barifitiye. Aho niho hagiye habaho gutengwa mu buryo butandukanye, mu buryo budasobanutse, ariko ntekereza ko bwabaga ari uburyo bwo kugenda higizwayo abameze nk'aho bashobora kuzabaraburiza. Ariko bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo ntawe utwika inzu ko narangiza ngo ahishe iki? Ahishe umwotsi. Ni gute rero iri guzwa ry'izi miliyari rigiye kugaruka rikagunga abakristo ndetse rikangiza na bimwe mu bikorwa by'abakristo? Ni gute bigiye kutubera imbogamizi? Kandi rimwe na rimwe izi nguzanyo ari abo zagiye zigirira inyungu ariko zitagira inyungu umukristo? Ese koko
birakwiriye yuko duhora munduru tugahora mu ntambara zijyanye no kwishyura no kwishyuzwa amafaranga bamwe mu bakristo tutazi uburyo yakoreshejwemo. Ese ibi kubivuga no kubinenga byitwa icya? Murabyibuka mu minsi yatambutse nibwo twabahaye inkuru hano y'umupastor umwe n'ubundi wa mwitoro rya DPR bivugwa yuko yatorokanye amafaranga akagenda atorokanye n'umugore, ariko ibyo mu rwego rwo kugira ngo harindwe ubusugire bw'itorero rya torero ry'umwuka, ayo makuru aratsimbwa agahishwa, ndetse nugerageje no kuba yagaragara ameze nk'uyakomaho agahita yohererezwa amwe mu makomantere atandukanye ati bariya ni babandi baharabika idini, ni babandi bashinzwe bavuga ibitabareba, biriya nta shingiro bigize gute bifite, ariko bajya bacumuga ni mu Kinyarwanda ngo nta nduru ivugira ubusa ku musozi. Reka se nkubasubiza inyuma muri za 2014 2013 na gatanu, aho ikitwa Gisozi yaririmbanyije. Ndatekereza ko Gisozi icyo gihe mu buryo yaririmbanyijemo nta mukristo n'umwe utarashishikarijwe gukorera Imana binyuze mu gutanga Gisozi. Ariko ubu tuvugana abakristo buriya turi n'abana beza, turi abana beza. Nk'ubu tuvugana umukristo wese asabye inyungu y'umugabane wiwe yagiye atanga ntabwo yawubona, kuko niyo nyubako yubatswe nubwo yubakiwe itorero cyangwa se kugira umumaro itorero, ariko n'umukirisitu ukeneye kuyikoreramo ubukwe ntabwo ayihabwa nk'igikorwa remezo cyubatswe n'uruhare rw'abakristo biri tore. Aha rero ugahita wibaza ni gute noneho n'ibinyubako ihari, ni gute hatatekerezwa uburyo hakwiriye kuba hagurishwa iyi nyubako kugira ngo hishyurwe ayo madeni, ahubwo hagafatwa umwanzuro wo kugurisha zimwe mu nsengero akaba arizo zishyura amadeni, nyamara hari ikindi gikorwa gishobora kuba cyakwitabazwa mu rwego rwo kugira ngo harindwe rwa rusengero rwagize uruhare rwo kugera kuri ibyo bikorwa, wenda ko rya deni ryamaze kwishyurwa hatekerezwa n'ubundi buryo bushoboka yuko ya matorero yakongera kwitabazwa akaba yazagera no ku kindi gikorwa. Rero hari uburyo hakwiriye kuganirwa no gutekerezwa. Ibi ni ibitekerezo byanjye, wenda ni imagine zanjye ndi gutanga kugira ngo wenda nabyo bibe byakwifashishwa mu rwego rwo gushyiraho umurongo wo kugira ngo ikibazo itorero rifite gikemuke, ariko nanone kitangije bimwe mu bikorwa remezo abakristo bahuriraho. Ndatekereza insengero wa byanga byakunda, nubwo turi muri ibi bihe byo gufungwa kw'insengero, ariko hari uburyo one day Imana izatungura abayo tukajya kumva itangazo riturutse ku nzego zitandukanye rihereza rikanakomorera insengero zose zikongera gusenga. Ibyo birashoboka kuko niba hashoboka gufungwa haranashoboka ko uwafunze yakongera akagira gute agakingura. Ikindi rega ntituzajya tunavuga nibi, tujye tunibuka yuko yaba twe tubivuga turi abakristo, yaba mwebwe mubikora muri abakristo, iryo zina rero twahawe kugira ngo twitirire ab'umwami cyangwa abakorera izina ry'Uwiteka, biranakwiriye yuko hatekerezwa, ariko ntibibe ari ibintu byo kuzajya bikorerwa iyo ngo mu rwisho ngo abakristo bisange ibyo bintu bigiye kuba boostingiraho. Ni gute hakwishyurwa iri deni? N'ingaruka z'uko iri deni ryafashwe hataganirijwe abazagira uruhare rwo kugira ngo iri deni ryishyurwe.
ati peri dufite ibintu dufite ibikorwa remezo bitandukanye dufite amashuri dufite amavuriro iri deni riri kuvugwa byaba se ubwo ari ryari ndi ryafungishije babashumba rikiri kwishyurwa wenda tukaba tukiri muri izo ngaruka ryaba se ari irindi ryafashwe biri kudusaba kwishyurwa kwishyura riri kuduteza ingaruka ngo byibura abeho uburyo dushobora kuba twaganira tukamenya ngo zaba insengero zifite umumara wa Kristo yaba n'iryo deni naryo ryatugira ingaruka ritishyuwe none ngo abakristo twongere twifashishwe twifashishwe mu murongo w'uburyo dukwiriye gufatikanya n'ubuyobozi bw'itorero ryacu twishyure ko biragatsindwa kumva idini rya DPR biragatsindwa kumva idini rya DPR ryambuye ryambuye banki imwe muri iki gihugu cy'u Rwanda cyangwa se ritabashije kwishyura ideni twaba Kristo benshi hakangana none mita nibaza n'ukubera iki rino dini cyangwa se rino torero rihora mu madeni ko nta yandi madini cyangwa amatorero twumva ahora mu madeni cyangwa abashumba basakuza basakuriza ikitwa imitungo n'ibiki n'iki kishi inyuma ni iyihe mbaraga iri muri iri torero iri gutuma buri wese urigezemo yita ku butunzi no kwigwiza imwe mu mitungo kuruta gutekereza uburyo ubuzima bw'umukristo bukuriye kuba bwagenda abakristo muri iyi minsi turagowe kandi turagoye kuko hari ibintu biri kuza bitwikubitaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko bikwiriye kuba byashakirwa umuti by'umwihari ku buyobozi bw'iri torero nabwo bukadufasha ndetse rimwe na rimwe bimwe mu byo basanze biriho bakamanuka tukabiganirizwa ariko ntibiba ari nk'ibintu bisa nk'ibyemezo byo gufatirana abakristo reka duhamagare uyu mugabo hogato wa breakinzi no nkuru twumve ibyo ashobora kuba yatuganiriza ku murongo wa telefone niba bishoboka katumuhamagare niba bishoboka tumuganirize kanza akanyenye guhamagaye ndi mu kiganiro umusaza mbonye inkuru ku Ishiru TV hariya ni Ishiru ni isoko Ishiru warongeye urayihindura uyita Ishiru nanone mbonye inkuru iri ku Ishiru TV abantu banajyeho bakore subscribe kandi niba ngombwa baze kujya gukurikira ino nkuru kugira ngo basobanukirwe imvo n'imvano yayo ni inkuru mbonye ifite titre ivuga ngo ideni risenye ADPR naho korali Hoziana isohotsemo sobanukirwa n'ubwo gukurikira inkuru bisobanukirwa nyakuba wa profete Moses ideni rya ADPR ni deni riza gute ni deni nyabaki iyo deni rero ntabwo risobanutse mu matohoza y'inkuru yanjye n'amahitara n'amadarubindi no kuganira na bamwe mu basengeramo muri iyo dini bivugwa ko ryagaragaye aho insengero zimwe na zimwe za ADPR zifungiwe yego kuko yishyurwaga urabizwe itorero rifite administration yaryo rikaba ryishyura bikoresheje amafaranga nyine y'abanyamuryango rero umwe mu madini yari yarashyiriweho umubare ntarengwa nayo yamwe yisanze atujuje atafite ibikorwa remezo guverinoma yashakaga byujuje ibisabwa
rero ayo madini arafungwa afunzwe nibwo byagaragaye ko ya migabane bagomba kwishyura yagabanutse igabanutse nduru ziravuga ari kuri ya mupaseri wanyarugenge wibye ngo amaturo we yayibye cyangwa yayatwaye ari uko amaze kubona yuko nabo hari abandi bagenda bishyura ideni bamwe mu bifi binini ntibivugwa mu bifi binini bikuye ayo mafaranga kuko yari amafaranga ari proje agomba gukora ibikorwa ariko ibyo bikorwa nabyo bahise babivana muri doka umuntu akora igishushanyo mbonera cy'ibyo agiye gukora ibyo nabyo rero byaje kugaragara yuko byari baringa izo baringa rero zikavugwa yuko ari amafaranga yatwawe na bamwe mu bifi binini nk'uko representant nyakubahwa representant de gare wa ADEPR bagikomeje kumushinja amafaranga y'abatinganyi ngo bamuhaye ibivugwa kuri iyi mihanda ariko amakuru nacukumbuye nuko rwose kuba mu idini ririmo ariko ntago ari kuba hafi bivuga yuko ari kujya hanze bya hato na hato sinzi ikibazo yaba afite ariko bivuga yuko ADEPR umuriro watse kubera iyo deni kandi iyo deni ni iy'amafaranga menshi gusa imibare ntabwo bari kuyihuza ariko ni amafaranga menshi rero byagaragaye aho insengero zihagarikiwe hari umwe mu bashumba bahoze muri iri torero cyangwa se muri iri dini twari tuganiriye ku murongo wa telefoni ariko atari ngombwa yuko biza mu kiganiro yego atubwira yuko ubuyobozi bwa nyakubahwa Ndayizeye Isaie n'ubuyobozi bwaje busanga ideni rya miliyari eshatu buza bugomba guhangana n'uburyo bugomba kwishyura iryo deni iryo deni nubundi riri kwishyurwa ryaba ari iryo cyangwa ni irindi deni ryafashwe nanje urumva rumufumba nanje nakandagiye amakuru bivuga yuko iryo deni ryo rihari iryo rirazwi rirazwi ariko uko ryafashwe ntabwo bizwi ni irindi deni ryafashwe mu buryo butazwi nokuba ngo iryo deni rya miliyari eshatu iyo yari risanzweho iza yaje ku buyobozi ririho ari naryo ryafungishije aba bashumba yego cyane rwose barabamanukana nta mikino noneho rero iza nawe agezeho bivugwa yuko biranurwandwa ko hari irindi deni ryafashwe urumva rikaza ryiyongera mu ritararangira yego kwishyura niyo mpamvu rero bamwe mu madarubindi yanjye no mu buvumbuzi nyine y'amakuru ya ndani bivugwa yuko ibyo byateye abantu benshi umujinya n'uburakari noneho rero bikorwa mu ibanga inama zakozwe mu ibanga iyo nama aho yakoreweho ariko ndaza kubabwira ariko ntabwo ndahavumbura neza yarakozwe inemeza umushinga wo kugurisha insengero zafunzwe zitujuje ibisabwa baravuga muri kare tugurishe kuko ntibazahasengera ntibazongera kuhasengera noneho byibuze turareba twavamo ibi bibazo dufite abakristo rero bari imbere n'abadiyakore n'abasaza bavukiye muri iyo dini kandi bakanabisaziramo amwe mu makuru ni uko bamwe na bamwe barakaye cyane ntabwo ibintu bimeze neza kuburyo urabona nibwo komite santrali yaterana haburamo abantu babiri kandi bivuye ko ari n'inama mu cyumweru cyashize yateranye abayobozi banyurwa kumvikana biro santrali ya ADEPR ngo umwe agasohoka n'undi akinjira n'undi akagenda gusoroma irindi rangiye gutyo izi nama za hato na hato zidafata imyanzuro zaba arizo zituma zishobora kuba zirimo abantu baba bameze nk'aho batemeranywa akaba aribo nanone bongera gusohoka arenganya kubaho heza kiyeri kiranuka TV akaba bajyama bakumvikana kuko nabo ubwabo hari abarya bakima abandi yego rero urumva rero izo nama z'urudaca ahubwo izo nama za buri munsi zisura iki inama zirimo abagabo n'abagore bafite ubwenge bize kandi bakaba bafite ubumenyi bakitwa ko ari abakristo kuki zitarangira icyo ni ikibazo biba bikubwiye ngo iyo umugore n'umugabo bahora mu makimbirane
niba ari umwana wabyaye uzahora mu rugo kwa umwana wawe cyangwa umukazana wawe guhora ujya gukiza ayo makimbirane buri munsi ahubwo wibaza kuki aya makimbirane atarangira rero umuhanga nutegura akavuga ngo ibi bintu birarangira rero ubwira ngo ADPR yongere isubira ku gipimo maximum cyiza inama ntabwo arizo zikenewe nama ntabwo arizo zikenewe kuko impinduka zo barazikoze abantu barazikoze impinduka zirahinduka ariko muri izo mpinduka sinzi n'uwakoze izi mpinduka cyangwa se amakuru ya ndani hejuru bavuga yuko niriya komite iriho ari ikinyoma sinzi ukuntu mbyumva ukuntu ariko ubona ADPR ikibazo ifite rwose ntabwo ari ikinama ikibazo ifite nicyo abarideri bayo hari icyo nabonye mu nkuru wakoze ivuga yuko umushumba mu minsi y'imibyizi atajya ahaboneka ahubwo ashobora kuba yaboneka nka rimwe muri weekend ayo ni amakuru ya ndani nakandagiyeho avuga yuko kubera inama nyinshi zigenda n'ibibazo bamubaza byinshi rwose ngo afite ariya ngo ajya agira ingendo nkuru nziza cyane n'ahandi hose akagaragara nka weekend kugira ngo nabwo rimwe na rimwe kugira ngo bamubone kuri platform ku materaniro ariko indi minsi rwose ntiwamuciryera akaba ataba ari mu masomo wenda akaba haraye amashuri itorero ryamutumye kwiga wenda akaba ariyo mpamvu ayo masomo n'ayo mashuri ryamutumye kwiga reka tuvuge ko birashoboka ko buri muntu wese aba afite gahunda ze ariko amasomo buriya yari asanzwe yiga ishuri yo kwa Rutayisire yigagamo urumva amakuru aramenyekana ubwo n'ibindi twarimenya ariko amakuru ya ndani akomoka kuri ibyo bibazo hari ibitangazamakuru mu minsi yatambutse bavuga yuko uyu mushumba ashobora kuba yarahunze ndetse baza no kugaragaza amatamuneri bigaragara ko ari ayo makuru nanjye nayigeze nyakandageraho nyumva ku bitangazamakuru bitandukanye ariko ngo za ndani zanjye nibyo nari nakubwiraga akaboneka muri weekend ni icyo kicyo cyabaga cyabaye aho bwo ntibabimenya ntibabimenya rero batabimenya niko gusohora inkuru zituzuye neza nibwo nicyo cyabateye gusohora inkuru ivuga yuko yahunze kuko urabona nko kuri Rwanda Shima Imana yari ahari yego ariko irangiye arabura indi weekend yindi araboneka indi ibyo bintu rero urumva ntabwo byabisobanutse ntabwo bavuga ngo uzajya uzi iwawe uba weza kera iwawe ku mugore n'abana wemerewe ku buri wawe responsabilite y'iwawe rero rya ADPR ni umuyobozi waryo kandi riba rimukeneye kandi akabazwa agasubizwa rimwe na rimwe zino nkuru zakundaga kwitirirwa umuyobozi wa RGB wavuyeho Yusta bikitirirwa we kuba ati niwe uhinduranya abayobozi n'ibiki byose uyu munsi katagihari ibyayo madeni biraza bite ntabwo navuga ko Yusta ari we wari ufite guhindagura abayobozi ba biro santara ADPR baratorwa reka mbivuge ntyo kuko na n'ubu ngubu tuvuga na RGB rireberera imiryango yose uko ADPR ibayeho biri muri RGB uko restoration uko ziriya zose ziri ni RGB bishinzwe burya rwose ntaho bitandukaniye na za Rayon Sports ujya wumva n'ibibazo byazo zidashirangira n'amasosiyasiyo za koperative uziko n'ibibinda babibwiye yuko bigomba kuzuza ubuziranenge bikajya muri RGB dore ko urumva RGB ni ikigo kireberera amasosiyasiyo muri rusange ariko kikagendera kuri sitati yasinywe n'abanyamuryango donc baratora amategeko abagenga kugira ngo iyo sitati RGB yemeze rero ntabwo numva uburyo byabaye Yusta ikibazo na n'ubu ngubu Yusta atakiri muri RGB ngo bikomeze ibi ikibazo ariko ikibazo cya ADPR ugikemura gute kugira ngo gikemuke neza icyo nicyo kibazo tugomba kwibaza twese ese ko kuba umuti urarambye cyakemutse neza cyangwa bagiciye hejuru hari ukuntu umuntu ajya kuvura igisebe aka cyangwa ukaba urwaye umuti ukaba urwaye amaso ariko kurya ari amaso ariko kurya bakaguhereza ibinini by'umutwe urumva wakira oya
rwose urakomeza amasa kuzengereze rero ikibazo cya DPR ni nkanje mbitekerezo byanjye nkanje umwana ari se musesenguzi mbona kitarakemwe kuko cyakaba cyaracemutse kuko cyakabaye cyaracemutse kugira ngo abanyamuryango n'abakristo haba rubanda ruseseka n'abari hejuru bibone mu kintu kimwe kandi bose bangane yego hari cyo nabonye mu kigano wahuje na korari Kora no zyana bivuga yuko ngo ari urwandiko rwandikiwe komite nyobozi. Imenyesha. Kubasobanurira ibijyanye n'umutungo ukoreshwa. Umutungo wa Korari Hoziyana, umutungo wa DPR wayo kwa amafaranga ngo yayo ngo yatanze ukuntu itorero abandi bazaya basubiza. Rero ayo mafaranga ntabwo araza. Nuko amakuru yandane akavuga yuko mu bivugwa ibivugwa akavugwa yuko ubwabo urwanda ko ruvuga ngo ni mutara dusubize iki gihe kirenze iki ngiki kuri rimba turabatuhagarite bigahurira rero nuko iyi korari ihise isohoka mu itorero rya DPR mbo bigahurira urumva umuntu niba ataririmba se ni nko kuvuga ngo ufite umwana wa buri kumutuma akabyanga ikintu kizaba kigezeho urumva nyine ntabwo ntanu sa umwana yisokeye akagenda ndavuga ngo uyu muntu abonye ibintu bidasobanutse bikagenda gutyo rero bisobanura yuko kora Roziyana nyine bivugwa yuko byo yakameje Javani muraduhereza cyangwa mutwereke uko bimeze kugira ngo bikomeze bigende neza nibitaba ibyo ngibyo soka urumva rero iyo umuntu yanditse akanga kuvuga ngo yaririmba urumva inyuma kutaririmba hari iki uri mukuru uvumbure hari uburyo abakristo biri torero bagiye bashishikarizwa gukorera imana mu buryo butandukanye nta munsi n'umwe iri torero ryigeze ubwaryo ryikora ku mufuka waryo ngo rigure ibyuma by'umudugudu runaka cyangwa by'urusengero runaka ibyo byuma byagendaga biva mu bwitange bw'abantu b'ingeri zitandukanye twagiye tubona ama invitation adusaba kuzitabira ibiterane bya korali runaka cyangwa by'urusengero runaka ariko aya madeni aza gute umve nk'icyo kintu uvuze muri imitungo ADPR ifite n'abakristo n'abanyamuryango yego sebyo ariko mu bikorwa by'abanyamuryango nk'ibyuma byinshi ni by'amakorali umenye yuko nyine ko ari by'amakorali atari iby'itorero yego ndabizi icyo ngicyo mucyumva ni nka za zindi za fandi kredi mu bantu bakurikirana iby'imipira babizi kundusha bigurira ingoma za miliyoni ijana yego ni donc igihe batazaza bakavuga ngo uyu muyobozi w'ikipe kubera ko tuyoboye nabi si tumushaka ntibaze kuri stade ingoma zabo bazazibika ariko rwose iyo bameranye neza ingoma zabo barazizana bakazikubita yego nuko rero nande peri bimeze ikintu wabara ni ubutaka nicyo ni ubutaka ibikorwa remezo hoteli amashuri amavuriro ibyo ni ibikorwa remezo bya institution y'itorero ryose ese hari akabazo nshaka kukubaza izi nsengero zigiye kugurishwa nizo ubwazo zirimo ideni cyangwa na ADPR muri rusange kugira ngo twumve niba bafite ibikorwa remezo hari kimwe muri byo bakwitabaza kikishyura ideni ahubwo zasengero munsi zafunguwe zikazifashishwa mu kugira ngo hazongere habeho igikorwa remezo nago ibyo bintu byapfa gukunda mbese nk'ubu wakodesha ibitaro se ishuri se ryigamo abantu b'abanyarwanda hari ibintu bigoye dove nayo dove bivuga ko era cyane mu bibazo bitarakemuka neza nyine ngo iyi sampurusa nyine nko kuri 85 ari mutuntu urumva tutaragira duke cyane tugomba kunonosorwa none se urumva ibindi byagenda bite birakomeye ibyo bintu byababikomeye dove ushobora kuba wagurisha na dove oya ntabwo dove wayigurisha kuko uramutse uyigurishije noneho ubundi yubatswe abakristo batayishaka yego
ariko iza kugira igihe kubera na guverinoma yacu n'iterambere ryo mu gihugu koko abakristo bavandi gira hoteli rakintu kugira ngo itoro nka ADEPR ribeho ridafite ibikorwa remezo nkuko abagatolika bagira ibikorwa remezo bifatika hari za Fatima Hotel y'i Musanze hari ama hoteli menshi atandukanye idini katolika rifite ibigo by'amashuri nibo bafite ibigo hafi y'igihumbi na urumva ni ibigo byinshi cyane bikomeye bafite imigabane mu bintu byinshi bijya bitandukanye urumva doka ni idini ryubatse ariko kanafasha n'igihugu cyaryo kiri mu gihugu gutera imbere icyo ni kimwe rero ADEPR kubera imivurungana n'intambara babayeho nk'abantu barya nk'abazapeje ntagira ibikorwa bakora sibyo ariko noneho bakangukiye bakora nka dove rero dove ni kimwe mu kintu gituma bagira ijambo le parole speech ya bikaba yakumvikana mu gihe haba hari ikibazo rero numva ko kugurisha dove noneho waba usenye n'umusingi wari uhagazeho yego ntago biri buze gusa nk'ibintu byoroshye mu mboni y'ijisho ryawe urabona ibi byose bibaye uko biri kuvugwa ariko kuri hari mu minsi zaza iri torero rya kongera kubona umusaruro w'amaturo nwo ryabonaga ntago habaho kwifata ko abakristo nibongere kugira amaturo bongera gutura harimo ibyo bya 10 harimo ayo maturo y'imitima ikunze nayo gufasha abakene ntabwo ibijyanye n'ibya 10 n'amaturo byaha abakristo bahita baterwa n'ubugugu yego biramutse ari ukuri rwose nk'uko bivuze Ezekieli bwana Ezekieli hari ibintu bibiri byaba reka twirefe ku bindi ku izindi association katugire gutyo ikipe yacyo vumuye nakubwira ngo bose barangana ku meza muri RGB niyo mpamvu nabiteruriye hamwe yigeze guhura n'ikibazo gikomeye cyane noneho haza umukire bitaga Juvenal arayifata arayibyimba bajya guhindura n'amastati noneho aravuga ngo tugiye gukora shia tugura imigabane buri munyamuryango wese uyumva muri Kiyovu agura imigabane mirongo ibaba ubundi imigabane bagura mirongo n'icyenda simbizi ariko abafana cyangwa nka asosiyasiyo nka radini rya ADEPR abakristo baba bari hejuru kuko nyine ni ibyabo harimo ayo maturo batanze harimo ibyo bya 10 baba baratanze harimo kwitanga no kubaka insengero uko nguko bikagenda gutyo no bira performinga birakunda birakura reka ndaza kubihuza kugira ngo ubyumve neza bikunze haza kuba mu mwiryane urumva institution yari yahindutse yawe umwiryano ubonetse rero byabaye ngombwa ko birukana Juvenal avamo reka bihuze neza nuba ngo itoro rya ADEPR aho bumva gashya mu madarubindi yanjye uko mbibona njyewe nkanjye hari igihe kimwe hazajyamo abanyamuryango bagashoramo bakagura imigabane kuko bimaze kugaragara yuko ari business ushatse kuvuga ko ari business noneho atakiri urusengero ariko bisengero zose ni business na nyakubahwa uyu mucyacije ubundi yavuze yuko mwakoze business mwiba abantu nanjye rero ngomba kuzana IBM mukajya mugira abyumva neza rero byagaragaye ko insengero zitagifite donc yaba zifite umutima ntabwo twakabaye dufite ba rubanda ruseseka bameze nabi basabiriza bambara bodaboda kurya n'ikibazo ku munsi ariko abana babari abayobozi bakomeye bo mu madini nta kandi kazi bagira urumva bahembwa n'itorero usanga abana babo bari kwiga hanze n'ayo maturo bayibye kandi urusengero bibiri ivugikira avuga ngo nimwite ku mpfubyi n'abapfakazi n'abashonje n'abameze nabi mubatoze gukora mubaremere bakore bavana bo kumuvuga bakora business isengero zisenga kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa kane ziba zifunguye rero bihita bikoreka ko ari it's the business doesn't ntago ari imbuwe zindi zihari rero niba ahantu hari business burya Socrates yaravuze ngo umuhanga ubona ahantu hava amafaranga buri munsi akaba yava uwo bari umu business man cyangwa woman ukomeye cyane rero hariya ni business niyo mvuze ngo umuntu yibye yibye iki urumva yibye iki yibye umutungo ideni ryafashe kugira ngo bigende bite hari abakristo bari bayogura mituweli fasha abyazwe umusaruro kuri bande nyakubahwa kuri bande kuba bifitemo inyungu regalo all right kandi ninduzishura
ninde azishyura umukristo utofite nini none urumva atari hari ibibazo rero abantu badukwiriye gukiranuka ati biri bwose twababwira ngo ibibazo birahari ariko kubikemura ntabwo ari gukora amanama nta nubwo ahubwo impinduka ije ikenewe igahindura ibintu iyo mpinduka ni ikenewe ariko impinduka ije ikenewe ariko ntihindura ibintu ntacyo yaba yaraje kumara abakristo badukurikiye muri iyi nkuru akenshi bahita kubera ko bimwe na bimwe baba batanabizi ikindi biba bikiri kuvugwa binugwanugwa usanga rimwe na rimwe batangira guharabika zimwe mu mbuga nkoranyambaga ziba zatangiye gusohora amakuru nk'ayo ngayo bo wababwira iki ko cyane ko tuba turi mu mwanya wo kubamenyesha ibyo batazi no kugira ngo babone ikiraka cy'ibyo bagomba gusengera kurumva hanyuma yo kugurisha insengero zimwe na zimwe zafunzwe ko byagenda kose nihabaho ko rya deni ritarangira nizifungwe nazo zimwe na zimwe zizatoragurwa zigurishwe ariko Rwose bwaneze cyane ibintu bizigira bikoranye nabo bafite ibitekerezo byaje nk'uko nakwe tubifite kandi itegeko nshinga ryo mu ryemera ku bitekerezo by'umuntu uko bitekereza ari nakumirwa rero kutujora se kudutuka se n'uburenganzira bwabo ariko nabibutsa yuko iyo hajya gukora nk'inyandiko zo kugura no kugurisha barya abakristo ntabwo basinya hari ababahagarariye iyo institution ireba umuntu kugusinyira urumva wowe udahari mu kintu kandi waragikozeho ikibazo gikomeye cyane rero uvuze n'irindi jambo uravuze ngo kubabona abasenge babasengere nanjye narikoresheje ariko nyuma yo naje gusanga atari byo nta mpamvu yo gusengera ibisambo cyangwa abiyita ibisambo cyangwa ibivuga kuko ari ibisambo nta mpamvu yo gusengera abo bantu ngo bakizwe bagire oya igihugu gifite amategeko ikintu gihugu gifite amategeko akomeye ahubwo ni ngombwa ngo bamenye ubwenge sibyo ari amafaranga ntabwo bayavana mu mufuka wabo ngo bayabashimute nibo bayatanga ariko mvuze ngo bivumbure ku idini yabareze ryabakujije ntabwo aricyo mvuze biga kugira ubugugu bwo kudatanga ibya cumi n'amaturo oye babitange ahubwo bamenye ngo babitanze he ndasubiramo batanga amaturo n'ibya cumi bayatange cyane cyane rwose ariko bamenye ngo ari kujya he kari urugamba buri idini rigomba kuba rifite auditeri kandi aba muri bariya batanu senke ntuza ariko ni ryari urumva ngo ADEPR yakoze idite binjije aya ahari naya yakoze icyo cyegeranyo uzakime n'ukimpa uzaba uri umuhanga kandi buriya nk'umukristo muri ADEPR agomba kumenya ngo auditeri ivuga iki ubona iki kintu gitangiye kunugwanugwa mu bayobozi niba dove inkunga za dove uburyo zakoreshwe n'uburyo zariganyijwe byarafungishije abantu ubona n'ubu ibi bintu biri buze gusiga bamwe mu bashumba amahoro cyane ko hagiye habaho no kugenda hirukanwa bamwe mu bashumba wenda nkeka ko niba ari uko bibeze abirukanwaga bose ntabwo bwari uburyo bwo kugabanya abakozi ahubwo bwari uburyo bwo kugabanya aba bavuzaho induru badashaka kugendera ku murongo bo bashaka gukoreramo reka mvuge nkanjye kuko mu batora sindimo ari uko haje bari abayobozi ba ADEPR biravugwa biranugwanugwa yuko byari igitangaza sibyo rero uko umuntu yaje ni uko yagenda ntiwabimenya sibyo kandi nta nubwo wabyivangamo ibyo bafite izindi nzego kandi zikora neza rero bisobanura ngo njyewe ntabwo mbona hari uzafungwa kugira ngo usubize yavanwaho cyangwa bakamubwira ni buretse ibyo bintu nawe warabyishe warabizamije muvuyemo ariko gufungwa ntabyo ndi kubona hava reka ntihanganishe umuyobozi umwe ngo w'ikipe hano mu Rwanda ngo yabonye bimurinze nawe yari yaraje gutya muri ubwo buryo uzi ikintu yavuze yavuze ko arwaye umugongo wacitse nyine ibibazo byabaye byinshi baramubura nyine baramubura rero n'undi
yajya kwikorera imirimo yasanzwe akora rayikora kandi niba ndarwaye umugongo rwose Imana imworohereze mukize ariko akenshi utegura match cyangwa utegura igikorwa abazi umupira warengeye ni no ugomba kurengwa ntabwo biri buze gutuma bamwe mu batabyumva bari buze kwirara mu bitangazamakuru bitandukanye nde bafite uburenganzira nakubwiye ngo ni nakomerwa igitekerezo cy'umuntu kandi ariko ibyo ntago byatanga igisubizo kirambye ahubwo komite nyobozi satarare sibyo ine kurusange numva nabari abasaza birukano njya kuri conclusion ari bindi bintu ndi mu gukoranya kubaho haba hajaho kubwizanya ukuri ku kibazo kiri muri ADPR cyatangiye kuva kera n'ubu usanga ngo umuyobozi aratuyoboye akomoka muri aka gace ibyo bintu rya ntabwo byemewe muri uru Rwanda rwacu rw'ubumwe uyu ni kanaka afite mwene wabo biragenda bityo umuntu yakaba yabura ibintu yize neza yumva afite n'umuhamagara ariko sese gakantu niba unengeyeho uri kukumva neza ndakumvise da bitaba akazi uwize kuko tugeze mu isi iterambere ariko hakazi umwungiriza uzi idini rya ADPR neza nuko ryatangiye ubwo muri asyanyo y'abanyamwuka ngo ni se ngo n'umunyamwuka ariko w'umusaza nyine uvugisha ukuri apana bihwahwanya none izo komite zigahura n'abari abasaza birukanwa bwa mbere n'abandi bagiye mu zabukuru n'abandi bari mu biruhuko bose bagahamagazwa bagashyiraho umurongo wo gusasa ikintu bita inzobe bakaba ni tugiye gukora inama n'ishaka imara icyumweru bakabafungirana ahantu bakabajyana nko mu nkando bakabajyana zabo bonyine bakababaza ati kumwe se mushaje namwe mwagiye kwiga muri bato ni igice migezi mumarira abantu mushumbye ni igice migezi mugeza ku bantu mushumbye mwabamariye iki cyo ni kimwe bakagisobanura kabiri ibibavugwaho bimeze bite gatatu ni ibice muri gukora ibyo bintu byakemura ikibazo abantu bagasesengura badasebanya badasobeka bakavugisha ukuri buri muntu akajya avuga ukuri nibyo byuduce nibyo by'ibintu ngo by'ubonda n'ibiti njyewe ni no muti ibyo bintu simbizi ibyo ari byo ngo bamwe ngo naha ngo abandi ngo naha ngo bene ibyo bintu bikava mu bintu umwanda ibyo byose nabyo birimo ibyo byose ni kangahe se wumva abantu batandika inzandiko zimwe ziva mu bukace runaka n'izindi runaka zose kandi ari abantu bo muri ADPR bazandika izo nzandiko ntazo ujya uzubana nta n'amakopi yazo wigeze ubika noneho buri kantu kose ujya ukabika karakora umunyamakuru umwuga kandi twubaha ujya ubika buri fact reka se nk'ugushimira Imana iguha umugisha kuri bimwe mu bitekerezo utanze ariko gatoya babaye badukurikiye bamwe mu bayobozi n'abari mu itsinda ry'ayo manama wumva ko bayakora rwihishwa ariko kugira ngo tuyamenye nuko bamwe muri bo badahuza nabo none se urumva ni umuntu twebwe amakuru aradusanga bakatubwira kandi umuntu wikubwiye akaguhereza nyine ukabona uwo muntu ntabwo twebwe tupfa kuvana amakuru ahantu hagize babaye badukurikiye n'iki wababwira muri cya gihe baba bari mu manama yabo bajye bagerageza guhuza fest zawe icya mbere bakora reka nkubwire udukurikiye wese ahacumba umwotsi tuvuge ko nta muriro se ubuhari ntago bibaho none ari uwo muriro ndi buhari ariko abantu batarawubona banyakubahwa rwose bakozi b'imana nako sinzi ukuntu nari ngiye kubivuga imana imbabarire bakora kava hari ukuntu babyaranza bo bwabo bagakora nk'utuntu dutuma abakristo bakomeza bakagira bate bakongera bakizera ko imana ahari niko mvuze kuko bimaze kuba byinshi biraremereye none icya kabiri kandi ni abantu b'abagabo ni abantu bakuru ni ababyeyi bagomba kugerageza byibuze nk'abantu bavuga ijambo ry'imana byibuze bagakora ibintu
Bratusagara nka bakarurangwa ngo baburaga babagiye kurodite bakaje babura bakavuga amagambo gusa ibyo bintu bazavyirinde murakoze ubwo mvuze nziga mvuze nziga ubwo kuyavuga yose ntiwayamara yego urakoze nyeze kiri nyako mire burari igihe tuzaganira turi live mu kiganiro yego nta kibazo rwose kandi urakoze abantu bari kubambirira bajya kwishyura turi bakore subscribe na support n'ibitekerezo byose bakore nacyo yese abaherezo munye niho suruse yiyi nkuru tuyikuye bagiye bagende bayikurikira ari byinshi utavuze ariko wavuze kuri Ishiru TV yego urakoze cyane wabyumvise ntabwo natwe turi butinde ariko atanze umucyo n'uburyo aya makuru ari kugenda aboneka mugiye muri mu manama mugiye mugerageza byibura ntimugasoze inama mutabanje kumenya ko uruhande mutari muhuje noneho mugeze ku murongo muhuje ku buryo bagira ibanga by'uburyo babahishira ibyanyu nibyo muri murumva yabitangiye kuza kuri iyi mihanda reka mbashimire amazina yanjye nitwa Ezekiel Rukundo ibiganiro byacu byo nakagaruka chao chao murakoze cyane utanga igitekerezo unyuze muri comment uko byumva kandi niba uri umushumbuka budukurikiye akaba hari amakuru tuvuze wenda tudafite ibihamya ariko ukabushaka kugira ibyo utambutsa rwose uduhamagare twiteguye kukwakira ukavuga hari ibyo wavuguruza mu byo dutangaje nabyo biremewe kuko twebwe twakira impande zombi zikaza tukazakira murakoze ibiganiro byacu nakagaruka ubaye uri umwe mu baririmbyi ba Korali Hoziana turakwemerera tukakwakira ukatubwira uko ibyawe ibyanyu byatangiye n'impamvu y'izo nzandiko muri kwandika yuko muri nimudahabwa ubusobanuro muri buze kuza guhagarika gukora umurimo w'Imana ndabashimiye ibiganiro byacu nakagaruka cyao cyao murakoze.